Muri iki gice cy'umutumirwa kuri uyu munsi tugiye kuganira n'umusaza w'imyaka 77. Uyu musaza yahoze ari umuhanzi kuko yatangiye kuririmba. N'uyu munsi ni umuhanzi. Yego, n'uyu munsi ni umuhanzi, ariko ubuhanzi bwe bwatangiye kumenyekana cyangwa se yatangiye kubukora cyane by'umwihariko ku ngoma ya cyami. Nyuma ngo haho haziye Repubulika biza kumukoraho, ati byamukoze mu buhe buryo. Nibyo tugiye kuganira n'umusaza witwa Jacques Buhigiro, twaganiriye byinshi. Nahimbye ku buryo butatu, iz'urukundo, iz'ikigo cya Gatagara nakoragamo, n'izindi rero zivuga uko abantu babaho mu buzima. Izizwi cyane nyine zakunzwe, navuga nk'amafaranga yo gatsindwa kabyara, agahinda karakanyagwa, sinkunda bitugu kwaha, rwabitoki nirwo rutegeka, mubaze Primusi, iby'isi ni mpanguhe, iby'isi ni huguha, iby'isi ni bahufite. Indirimbo zawe ni nyinshi, Ni nyinshi. gusa umuntu ahise yumva ngo amafaranga. Iyo ndirimbo yo rwose ni indirimbo navuga ngo yakunzwe cyane, ifite n'amateka abantu bavuga amafaranga, amafaranga yo gatsindwa kajya tubwire ku mateka y'iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo urebye nayihimbye kuko nabonaga ko amafaranga atangiye guhindura imibereho ariko n'imitekerereze y'Abanyarwanda. Kuko kera ubukungu bwari gutunga inka n'amatungo, kugira mbese ubutaka uhinga ukitwa umukire, ariko hari ubwo noneho amafaranga yakuye byose. Amafaranga ujya gutyo uyaririmbaho. Kuko nasanze icyo gihe abantu bayiruka inyuma, mbese Kigali yari itangiye kubakwa, bakora amatanura atagira ingano mu bishanga byose, ibintu bitaga industrie rurale de bricoterie mu gifaransa, babyita indurubiri. Ugasanga mbese nta muntu uri ku kazi, nuko ariho yagiye gushaka ubundi buryo bwo kongera umutungo. Naho nakuye iyo ndirimbo y'amafaranga, ariko kare ugasanga agira neza, rimwe na rimwe agira neza iyo afite, ariko ashobora no kugira nabi. Niyadutunga, niyaduteranya, niyagira inshuti, niyagura inshuti. Iyo Imana itayaguhaye urayarunda, akaguhita mu myanya y'intoki, akaba n'abandi bamenya kuyarunda bakayagumana. Hari umusaza yigeze kumbwira ati ariko wanjijiwe, wagiye ufunga intoki zawe. Ambwira wowe Yambwiye ufunga intoki ze kuki kubera waririmbye ngo akaguhita mu myanya y'intoki, wagiye uzifunga akaguma mu ntoki. Ijwi ryarashaje, urumva. Yaziririmbye afite imyaka 26, uyu munsi mfite hafi 77. Ndayuzuza mu mwaka utaha, ariko navuga nti niyadutunga niyaduteranya, niyadutunga niyaduteranya, yo gatsindwa yo kabyara, urumva. Niyagira inshuti, niyagura inshuti, niyagira inshuti, niyagura inshuti, yo gatsindwa yo kabyara. Mwongeye nti iyo Imana itayaguhaye urayarunda, ukayarunda akaguhita mu myanya y'intoki. Amafaranga, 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 amafaranga niyadutunga, niyaduteranya, niyadutunga, niyaduteranya, yo gatsindwa yo kabya. Ubundi hari basi, iyo umuntu asaze rero basi iratakara. Birumvikana. Iyi ndirimbo rero ukimara kuyihimba utubwiye nyine nk'umuntu wakubwiye ngo wagiye ufunga intoki zawe, anabikubwiye mu kinyabupfura gike, nta N'umuntu kindi kintu. w'umucuruzi yarambonye ati niko shati, niwe warimbye amafaranga ukayatuka ukanayasingiza, hanyuma ukavuga ko aguca mu myanya y'intoki, yari umuntu w'umucuruzi, yari n'inshuti yanjye. Ati mva rero nkubwire, yandutaga ubukuru, ati wa mwana we, ati jya ufunga intoki kugira ngo atancika. Muri bya bindi byo gutebya. Eh, aha nuko rero indirimbo irasohoka indirimbo irasohotse, kwamamara. iramamaye ahantu hose, ndetse bamwe banyitaga mafaranga, ari nk'abantu inshuti banyitaga urwabitoki. Nayo n'indi naririmbye, aho navugaga urwagwa,
ukora ugira uwa rufashe iyo rwagwa irazwe cyane irazwe ubanye ku giti cyanjye ntaravutse muri iyo myaka ndagize ariko iyo bayikuye kuri radio Rwanda kuko baketse ko banze turimbe bagatumbira kutubwira ku mateka yayo urwa bitoki nirwo rutegeka urwa bitoki nirwo rutegeka nirwo rutegeka nirwo rutegeka nirwo rutegeka wagira ute urhatsabakiza urukiza imbabare urugabi bihugukanya gudahatse nirwo rutegeka wagira ute rupfa kugukora ugakira ubworo ukagaba ibyawe n'iby'abandi nirwo rutegeka wagira ute aho ugeze hose ijabo rikaza ugafata ijambo no mu byo utazi nirwo rutegeka wagira ute no mu byo utazi ukabaza ibibazo wagusubiza ukazinga umunya nirwo rutegeka wagira ute nirwo rutegeka wagira ute ugakina bunyana ukanyanyagira ukavuna sambwa ugasama isazi nirwo rutegeka wagira ute wagira imana ugasinzira urwa bitoki nirwo rutegeka nirwo rutegeka wagira utegeka utakira utegeka icyo gihe urwagwa se warurimbye kuko rwari rugezweho urwagwa kubera iki icyo gihe kunywa primus icyo gihe byari bikomeye abaga ugomba kuba ufite ubushobozi n'amafaranga ariko urwagwa rwanyobwa ahantu hose kandi rukengwa ku buryo budasa arabakiragamo ubuki arabengaga umuti udakize turimo amazi mbese ugasanga aricyo kigira mu baturage benshi iyo rwabitoki urumva hari umuntu runaka wavugaga ariko ibyo byose urumva niwe dukora utegeka kugira gute navugaga umuntu warunyoye rukamutegeka ariko ntabwo nari nzi ko no mu bayobozi harimo abarungwaga kandi ngo rukabategeka kuko uko baketse ko nabuze ko nta butegetsi buri icyo gihe mu Rwanda icyo gihe perezida yari perezida Kayibanda yanywaga urwaga ye ntabizi kuko ndibuka ko hari umuntu wansanze aho nakoreraga i Gatagara aravuga ati ibintu uvuga ni igitangaza urasebya igihugu urasebya abayobozi yari inspector wa parite icyo gihe umuntu witwaga Damian Mivumbi yari yarize muri Kristu nkanjye andi imbere y'imyaka ibiri parti parmehutu yakoreraga hariya urugeramigozi yari umuntu aza none igatagara avuga ko ndiho ntukana kuko n'icyo gihe uwategekaga informasiyo iyo ndirimbo yikuye kuri radiyo yitwaga Dominiko Gakwaya nawe yari yarize muri koleji Nyanza yari imbere yanjye imyaka ibiri bayikuraho bavuga ko se by'igihugu ndetse n'umuntu wari wamfashe kuri radiyo nza bwa mbere umunyamakuru wa radiyo icyo gihe yantumye w'igatagara ati hari indirimbo zawe bakuye kuri radiyo ni nkurikiye umukiza irindi ko ngiye kuryibagirwa ntacyo fata iryo ni murumuna wa Musenyeri Rugwejanga niwe wakize kuri radiyo bwa mbere muri 71 icyo gihe studio yari hari hafi y'inkuru nziza nubwo yari kuri radiyo Rwanda nahaziye rero rimwe n'abantu twavanye i Gatagara barimo Kirusu Thomas barimo Mushabizi n'undi nibagiwe izina icyo gihe urugumesere w'ikigoma yaradutiye ati niba mushaka kuba muri komine hano mujyane indirimbo zanjye kuri radiyo nuko indirimbo zanjye zaje ku gitugu kuri radiyo Rwanda none se ubwo urumva ugize gutya bavuga ko uri muri asebye igihugu bavuga ko waririmbaga Kayibanda ko ari urwaga mbo nyuma maze kubimenya namenye wenda ko ari byo ariko mbiririmba ntabwo sibyo natekereza ariko icyo gihe nyine byiswe ko natutse abayobozi havaho urwa bitoki ndetse n'itwa umuco karane ntitukomeze nayivaho unavuga ngo yemwe bantu mwize byinshi bantu mwese muzi ubwenge mumenye umurage watubyara ejo ibyo mwize bitawutsemba bibitiranya n'ubuswa bwinshi kuko amahanga yabikeka umurage mwiga kuvangura ibyo muhawe mujye muminina ibikatsi byabo bibasubize kuri impuzu yaje iwacu atwaka injamba duha amafurema
aduho mahutse ntihanogereza kuvangura biratunanira iyo nayo bayikuye kuri radio kuko babonaga ko nuko umuzungu kandi umuzungu icyo gihe yarakira umwami muri Repubulika ya mbere inatangira hari abazungu bari bagitegeka nka burugumesi wa Kigali icyo gihe yari de burugrave ama ministeri yagiraga abantu b'abazungu babirigi bari bakiyakoramo urumva bakitse ko aririmbye perezida Kayibanda wari w'icyo gihe ntabwo byagukozeho ntabwo byigeze bigukurikirana icyo gihe urebye byarankurikiranaga kuko najyaga hose nibazaga icyo ngiye gukora nk'umuririmbyi ubundi habaga yo turimba muri rusange nkaririmbira I Nyanza muri Notre Dame nitwa Kabengera nkaririmbira kuri Saint Paul ni Kigali nkaririmbira kuri Foucault ariko icyo gihe iyo nagendaga bazaga kureba izo ndirimbo ndirimbo kandi nkaririmba iz'urukundo izindi nkazireka izo bari barakuyeho kuko kwari ukwirwanaho icyo gihe kuko ndibuka ko muri 73 yo kuva mu Rwanda hari ishuri ryashaga kunteraho nayo ndi gatagara bavuga ngo nzaririmbira agahinda rimwe kuko bari bazi indirimbo yangitwa agahinda karakanyagwa kakuguguna nk'imaniko kamanuka adafuramye karakunyuka kakakunoza ugahinduka uruzingo ukazunga mugunga ukazinga inkuba zinyo kwizirika ku mutima ugatinya bukunda ugakunda ibigukenya urebye indirimbo zanjye nyinshi ni ibisigo cyangwa imivugo nandikaga urumva rero ko icyo gihe bari bazi izo ndirimbo hari n'ubwo ugize kuvuga ko ngo ntuko amafaranga kandi ariyo abyara ubukungu bw'igihugu arakoze cyane ni indirimbo zizwi kera ku bantu bakunze kumenya ibihangano bya kera barazizi akenshi uburyo zitangira cyane cyane nka ziriya yakundaga gutuka amafaranga nyine zitangira wagira ngo yikuyemo ariko kandi bikarangira yasingizwa imivugo kabisa ni bwa buhanga nyine muhanzi nyine hari ukuntu avuga ikintu acanga kimande ukajya kumva ikintu nyine ari kubanje gusesa nibyandi nyine bavugaga bita ngo imizimizo kuzimiza yangaho nguko dushimire Jacques uhigiro akaba ari umusaza w'imyaka 77 dushimire cyane ko yaduhaye kino kiganiro wenda tunasoze dushimire mwese mwabanye natwe.